mwongeye kwirirwa na amahoro y'Imana bakunzi ba One Nation Radio ni radio ya diaspora nyarwanda, ijwi rya diaspora. Turi ku munsi nyirizina w'amatora, na amatora y'umukuru w'igihugu n'amatora y'abadepite. Kuri ubu ngubu muri diaspora cyangwa abanyarwanda baba hanze y'u Rwanda bo batangiye amatora uyu munsi ku itariki 14 z'ukwezi kwa karindwi bo mu Rwanda. Bazatora kuri 15 ku munsi w'ejo ku wa mbere mu gihe ibyiciro byihariye biri 16 kuwa kabiri. Turi kumwe na Richard Irakoze ari Hampton Inn muri South Bend, ni muri leta ya Indiana. Richard, turagushuhuje cyane, uraho neza, urakomeye? Murakoze, muraho neza Abdallah, amakuru yanyu. Amakuru ni meza hano mu Rwanda, ni ukuri tumeze neza. Ni umunsi nyirizina w'amatora, umunsi wageze, wabonye Abanyarwanda batuye aho ngaho muri Indiana by'umwihariko aho mwatoreye bameze bate? Umwuka umeze gute aho muri? Murakoze cyane. Nk'uko wabivuze, nitwa Richard Irakoze, nkaba nkorera Rwanda abroad, ariko rimwe na rimwe tukajya duhuza na One Nation Radio imirongo. Kuri uyu munsi rero nazindukiye hano ku matora, nahageze iminota mike ngo amatora atangire, nsanga bari mu myiteguro ihambaye. Bohereje intumwa ya ambasade y'u Rwanda, kuko abakozi ba ambasade baba bakora inshingano za komisiyo y'amatora. Abantu bazindutse. Icyantangaje ni uko abaturutse hirya ya kano gace, kuko kano gace muri South Bend ni Indiana, ariko ni hejuru ku buryo bahana imbibi na Michigan. Ni indi leta, ni leta ebyiri zegeranye. Kuko abantu rero baje baturutse muri leta zitandukanye, nubwo abantu bazindutse cyane bari bavuye muri iyo leta ya Michigan, baza hano muri South Bend, kuko South Bend niho hatangiriye diaspora bwa mbere. Niho muri Amerika hagitangira iby'ama diaspora, habanje hatangira diaspora. Hari abantu benshi rero ba community bahaba cyane. Hari ibikorwa bijya bihaba, byaba ibyo kwibuka ku muganura, kwibohora. Hagenda haba ama diaspora, ibikorwa bitandukanye. By'umwihariko ni naho iyi radio ya One Nation ifite icyicaro, kuko n'abayishinze ni hano bakomoka. Richard. Abantu rero baje ari benshi baturutse muri ayo maleta, ni leta by'umwihariko ya Michigan ndetse na Indiana. Cyane abantu baje ari benshi, niko ubivuze, ni abantu baje mu mubare mwinshi. Hanyuma urabagereranya ute ubwitabire bw'aya matora n'ubwitabire bw'amatora atambutse? Urebye muri iki gihe hongerewe amasite y'amatora, kuko uko diaspora igenda yaguka hagenda habaho andi masite atandukanye. Mu gitondo hari abantu bagera muri 20, ariko nkubwiye ngo twagiye kugera nko mu isaha ya mbere bamaze kuba abantu 50 gutyo, ariko hateganijwe ko hatora abantu bagera mu 160 nibo bari bari kuri liste, ariko baragera baraza kugwamo nko muri 300 400, ariko batubwiye bati biteguye abantu bagera muri 600 maximum. Kuri So ubu nari ngo ndi kumwe rero abamaze gutora ni nka bangahe? nk'ubu hamaze gutora nk'abantu nka miro hagati ya 30 wenda na 40 gutyo, Yego, niho yego. bamaze gutora. Ndi Uravuze kumwe ngo n'umuntu uri rero muri leta ya Kentucky. Kentucky ni imwe mu maleta yegereye hano muri Indiana, ngira ngo we abantu benshi baje rero bambaye imyambaro irimo ibendera ry'u Rwanda. Nawe murabibona ko yaje yambaye ibendera ry'u Rwanda, ariko yanazananye n'umuryango we. Ari kumwe n'abana, ari kumwe na madamu we. Nawe ngira ngo madamu mushobora kumubona n'abana, ariko yabazanye ngira ngo yatwibwira, hanyuma akavuga nawe icyo ikimuri ku mutima. Yego, uraho neza, urakomeye, uratangira utwibwira hano kuri One Nation Radio. Murakoze cyane. Nk'uko Richard yabivuze, nitwa Ivan Rugumire, tukaba Yego. naturutse mu majyepfo ya South Bend ya Indiana, ari Kentucky. Twari dukoze amasaha 4 n'igice, ariko nabwo turi ku muvuduko wo hejuru kugira ngo turebe ko twagabanya amasaha. Bivuze ko twaraye hano, Ayo ni amasaha nitwa y'urugendo mu muhanda. yari amasaha y'urugendo, dufitemo n'uruhinja rw'amezi 4. Urumva yuko ni ibintu byari biri ku mutima wacu. Ni umunsi twari dutegerezanyije cyane ishyaka. Bityo rero tunezerewe cyane ko tumaze gutora, twumva tunuguwe neza mu mitima yacu. Kandi si ugutora gusa, kuko gutora kuratandukanye, gutora neza kanongera gutora neza.
yego kandi hari gutora bizandika ubusobanuro no gutora umukandida mwiza, ni ukuvuga kuba mwiza, ni mwiza kubera igihugu, tuzi aho yakivanye, aho yakigejeje, ibikorwa, ibintu mbese byonyine bichallenginga imitekerereze y'umuntu, kuko hari ibona ko bidashoboka ariko byashobotse kubera umukandida yego yarabashije yego kwitorera. hari aya matora uburyo yateguwe, benshi bagiye bayita ubukwe, bayasobanura mu bundi buryo butandukanye. Mwe kuba mwayagizemo uruhare, muri yumva mute muri aka kanya? Ni ubukwe ahubwo burenze n'ubukwe, ni nka bwa buri bwana Yego. uretse ubukwe ni ikigaragaza wenda niko ndi umugakora kwese nk'umushana, nabwo ntako nagize nafashe ibyo nshoboye byose, numva byagaragaza ikiri ku mutima, kandi buriya uko wambaye bigaragaza icyo uhaye agaciro. Yego. Ko nambaye gutya, nambaye nk'u Rwanda, ni ukuvuga ngo nibwo bukwe bwanjye, mbese numva ntako ntagize. Iyo byashoka ngabura n'ikoti yambaye u Rwanda, niyo nari kuba nambaye, ariko kuba ari ubukwe ni ubukwe. Nubwo turi kure y'u Rwanda, ariko u Rwanda rutwegereye umutima wacu, twagiye dukurikirana campaigns, wabona ko ari ubukwe birenze n'ubukwe. Hari igihe twabirega twumva emotions, twumva kiye byashokaga ka gataro bajyaga bavuga kera mu muco nyarwanda, tugafite twari kukifashisha natwe tukagera. Ni ukuri pe, ni ubukwe burenze. Uvuze ko uri kure y'u Rwanda, ariko u Rwanda rukuri ku mutima muri iyi minsi uri hanze, ni iki kigufasha kuri wowe n'umuryango wawe kumva ko nubwo uri bibirometero ibihumbi n'ibihumbi hanze y'u Rwanda, ariko u Rwanda ukirifite ku mutima? U Rwanda uko narusize, uko narusize, nta na rimwe ryigeze rusubira inyuma, ahubwo rukomeza rusubira buri uko bukeye, uko bukeye, uko bukeye. Mbese ibyo ryo bidutera ishema, Yego. natwe turi mu mahanga. Harya uhura n'umunyamahanga ukumva urababaye impamvu atakubajije igihugu uvukamo, kugira ngo uvuge iki? Uvuge u Rwanda. Ni ukuvuga rero ntiwabivuga utarufite ku mutima, rutari ishema ryawe, kutabinezererwa umuntu aba afite ikibazo cyo mu mutwe, kutabyishimira afite ikibazo cyo mu mutwe. Kuko ndakeka byangirana amahirwe, twavuze ko ari mu gihugu, murabizi Amerika ni igihugu cyonko abanyamahanga benshi cyane, nkunda kuganira n'abanyamahanga b'iburengerazuba bwa Afrika. Ubona twebwe abanyarwanda tutazi ikirezi twambaye, bo baba bumva bifuza ati icyamuduha, icyamuduha, baranabuko rwose ari ku ma social medias, mu biganiro. Bityo rero ibyo byose bikadutera ishema. Hanyuma mwereke igikumwe hanyuma cyawe kugira ngo hanyuma ndebe hanyuma imitegurire y'amatora, nyihanganira gato tugendane. Imitegurire y'amatora uko byavuzwe, mwasanze bimeze bite mu cyumba cy'itora, gutora kwagenze gute? Dusobanurire process. ni ukuri nk'uko wavuze ko ari ubukwe, biragaragara yuko byateguwe nk'ubukwe. Ubukwe bujya bufata igihe, ukabona ko babushyizemo imbaraga zose zishoboka kugira ngo umunsi nyirizina w'ubukwe azaba ari umunsi mwiza. Urahinjira ukumva mbese agahumeko keza, abantu baraseka, baramwenyura, nta minkanyari, mbese uko bipanze, nta rujijo, nta rujijo. Mbese ahantu hose hateguye neza, hagaragara neza, abantu barimo barakeye, bafite ikinyabupfura, bariyubashye. Mbese urahagera ukumva ugeze ahantu heza, mbese wakagombye kuba uri. Nta ngorane mwahuye nazo? Oya, nta ngorane rwose, keretse umuntu azifite ku mutima, naho ubundi izo nta ngorane birasobanutse, nta rujijo. Kubisobanura birasobanutse neza, mbese nta rujijo na ruke rurimo, birasobanutse. Turagushimiye cyane, ngira ngo afite urugendo rw'amasaha agera muri ane, Yego, ariko yego. icyiza ni uko yabashije kurara hano. Wari urimo uvuga iby'imyiteguro, hari ikintu atakweretse igikumwe cye gitandukanye n'ibi. Ngo nta foto nta cyabaye, Naturebe, ntabwo ndi kureba kiraya. numvise mu Rwanda ari ijambo ryiza ngo nta foto nta Nta foto, cyabaye. nta kibazo cyabaye. Nta kirango kindi bagushyize ku kandi gatoki kugira ngo utaza kugaruka. Nta Bageze kibazo. ku gikumwe. Okay, ibyo wavugaga rero by'uko mu cyumba cy'itora hameze, turi kumwe n'umuntu witwa Nyumaru, yabaye umuyobozi wa diaspora hano igihe kinini, ngira ngo abanze anakubwire hano impamvu habaye site y'itora, avuge ibijyanye n'abanyarwanda baba hano n'ibyo by'icyumba cy'itora, arakubwira byose agira ngo akwigira One Nation Radio. Muraho abo mu rwa Gasabo, Mukomere cyane, mukomere cyane, bari Burundi Rwanda. turi mu ntara ya gatandatu, Nukuri, nukuri. Bumeze gute aha ngaha atubwire kuri ahantu habaye u Rwanda. yago habaye mu Rwanda? Nibyo, ubwo nakubazaga amatora muri South Bend mwabonye yagenze ate, kuba barabongereye ama polling stations zikazamuka zikaba nyinshi, byabafashije iki kuri inshuro kuba amatora yanyu yagenze neza? Icyo byadufashijeho ni ukorohereza abantu, kuko
Amerika ni nini cyane rero kuha baduhaye amahirwe kugira za site nyinshi ni uguha amahirwe abanyarwanda bose aho bari kugira ngo batore cyane cyane bagendeye muri location zituma abantu batuye hirya no hino bashobora kugera kuri za site biboroheye nubwo hari abagomba kudrivinga amasaha menshi ariko ntabwo ari kimwe n'uko zaba ari nkeya. Hanyuma muravuga iki ku mitegurire y'amatora nyirizina? Mu gutora hari imbogamizi mwahuye nazo cyangwa byagenze neza nk'uko mwabyifuzaga? Umva haracyari kare kugira ngo umuntu abe yatanga assessment ariko kugeza ubu abantu batoye neza baje ari benshi abenshi ni abazindutse ko bagomba gusubira aho baturutse muri za eta zitandukanye hano turi muri South Bend Indiana ariko abaza gutorera hano baturutse muri Midwest urabona twabonye abantu baturutse muri Michigan abantu baturutse muri Kentucky abantu baturutse muri Indiana abantu baturutse muri Illinois amasiteti akikije mbese aka gace ka South Bend bose baje gutorera hano so abenshi bazindutse kugira ngo babone uko batora basubireyo bajye mu tuzi n'abandi bajye mu gusenga so haracyari kare abantu baracyaza ariko so far ibintu biri kugenda neza nta kibazo rwose nta mbogamizi n'imwe yabonetse mu so far. Hari uwo tuvuganye mu kanya ambwira ko yakoze urugendo rw'amasaha hafi 5 mu modoka kugira ngo atore. Ni iki kiri kubafasha kumva akamaro ko gutora no kugumana umutima ku gihugu no kugumana igihugu ku mutima? Ndibwira ko ari ukubera ibyo babona. Ibyo babona perezida yagejeje ku gihugu ukuntu u Rwanda rwiyubaka ibikorwa remezo ibyo bari bazi kera ntabwo ari byo babona ubu. So kubona ibyo bintu byose u Rwanda ukuntu rwahindutse na bibaha motivation bituma bakunda u Rwanda kuko basigaye bafite ubwigenge bashobora kugenda bakagaruka babona ibyo batabonaga naha kandi kubera dukora mobilization yo gushyira Abanyarwanda hamwe tukabumvisha ko igihugu ari icyabo ari icya twese bibaha iyo motivation yo kumva yuko bagomba guserukira ibintu nk'ibi kuko bafite freedom yo gukora ibyo bita civil duties zabo bagatora. Hanyuma mu gusoza, mubona ijwi ryanyu rikenewe kugira uruhare ruhe mu myaka 5 iri imbere nk'Abanyarwanda muri diaspora? Ijwi rya buri muntu riba rikenewe kuko udatoye ni ukuvuga ko utaba uri gukora igikorwa wagombye gukorwa kubera ubifitiye uburenganzira. Yego. Kandi iyo wihitiyemo ugahitamo umuyobozi mwiza uguteganyiriza n'ibizaza. Ubu rero turiteze yuko amatora agenda neza no mu myaka izakurikiraho ibintu bikagenda bijya mbere bijya hejuru aho kugira ngo bisubire inyuma. So gutora rero ni ibyangombwa kuko udatoye neza ushobora kuzasubira inyuma aho kugira ngo ujye imbere. Cyane urakoze cyane reka ngushimire. Murakoze namwe. Ngira ngo rero wiyumviye ibyo abatuye hano muri South Bend bavuze abaje gutorera hano muri South Bend. Turakomeza gukurikirana iby'aya matora ngira ngo wenda turaza kuza kuvugana wenda bijya gusozwa hanyuma tubabwire uko byagenze ariko uko mbibona mo imbere hatatse neza hatatse Kinyarwanda abantu barahagera bakabona barishimye kandi ikintu buriya gishimisha abantu baba mu mahanga ni ukongera guhura n'abantu bagenzi be abantu bavuga ururimi rumwe birabashimisha cyane. Hanyuma ku bijyanye n'umutekano, umutekano aho ngaho umeze ute? Nta bibazo by'umutekano muke byigeze bigaragara? Umutekano rero buriya abantu bavuga ibya Amerika havugwa ibintu byinshi kubera wumva wenda ngo Trump ngo harashwe n'iki ariko ni ibintu biba biri ku makuru kuri televiziyo gusa muri rusange iki gihugu ni igihugu gitekanye ni igihugu kugira ngo muzavuge ngo habayemo okay harimo uduce tumwe na tumwe umutekano rimwe na rimwe bijya bibaho ikibazo ariko Amerika ni igihugu gitekanye ubu byabereye muri hoteli ni nta kibazo nk'ubu hano nta bintu byo kurasa nta kintu gusa hariho ibikorwa biba kugira ngo wenda abantu bahungabanye isura ya Amerika ariko Amerika ni igihugu gitekanye muri hoteli byabereyemo batanze icyumba cy'aho abatora bari butorere hari ibimenyetso urahagera ukabona ibimenyetso ngira ngo mu mashusho turi buze gushyira kuri online abantu barabibona ukagerayo ugasanga abantu bakwiteguye urumva hari umuntu witwa Colonel Raoul yaturutse kuri ambasade y'u Rwanda aje
guhagararira ambasade mu gukurikirana iby'amatora. So nta kibazo cy'umutekano gihari, haratekanye cyane. Hari aba first time voters, hari abagiye gutora bwa mbere, wigeze ubona ubaganiriza, ubonye mikoro iyihe? Ntabwo ndabasha kugira uwo nganiriza, ariko ndaza kumushaka muganirize, kuko ububona nyine bimutunguye, bimushimishije, afite amatsiko yo kureba uko icyumba cy'itora kimeze, kuko baba babibona ku mashusho batarabikora. Ndaza kumushakisha nze kumubaha muganire. Hanyuma ukomeje kubura abo bayobozi bavuye muri ambasade yo mu Rwanda, baje kureba, baje kuri site kureba amatora ukuntu ari kugenda neza. Urabona bari gufasha cyane mu kumvisha abantu aya matora no kugira ngo agende neza. Yes, aba bayobozi rero baturutse kuri ambasade nibo baba bazanye ibi byose, impapuro z'itora, baba bazanye aho abatorera baza gushyira impapuro. Naganiriye nabo, nibo bakoze imihango yose, kurahira kw'abagiye gufasha kuyobora amatora, bakababwira uko umuntu aje, yaje bamuyobora, bakamusobanurira, kuko akenshi nk'ibi bintu kuba byahujwe amatora y'umukuru w'igihugu n'amatora y'abadepite biba bisaba ngo umuntu asobanukirwe. Urabanza ufata urupapuro rw'itora rwo gutoraho perezida, ujye mu cyumba mu bwihugiko utore, hanyuma uruzana urushyire mu kazu mu ka box kabyo, baguhe urundi rw'umukandida rw'abadepite, narwo ujye mu kandi kihugiko gatandukanye nako wajyemo bwa mbere, hanyuma utore, hanyuma narwo urushyire mu ka box kako yari arimo yerekana. Nibamara gutora, barangije baraza kubarura amatora, biraba bimeze bityo, aho babarurira ni hano. Ibintu byose nyine barimo babyerekana, hanyuma bakanagerageza gutaka ku buryo hasa nko mu Rwanda, imitako y'u Rwanda ni nacyo ubona cy'umwihariko, amabendera, ibyo byose nyine ni byo baba baje kureba. N'igihe haramutse habaye ikibazo nk'ibyo wavugaga wenda by'umutekano, yavugaga ati wenda nka biriya byo kurasa ya biba wenda nko kuri hoteli, ese byagenda bite amatora aramutse habaye impamvu zikomeye zo kuyahagarika, habaye impamvu z'uko hongerwa wenda igihe cy'amatora, kuko nk'iyi saa cyenda bishobora kongerwa wenda bikageza saa kumi bitewe n'uko wenda yatangiye wenda mu minota icumi cumi n'itanu. Ibintu nk'ibyo nyine nibyo umuntu w'umuyobozi hakenewe ko hafatwa icyemezo agerageza kuvuga, cyangwa se akaba yanavugana n'aba komisiyo y'amatora mu Rwanda mu gihe habaye ikibazo bakagishakira igisubizo. Hanyuma bitegerejwe ko ibyabaruwe byavuye mu matora biri bumenyekane ryari? Bavuze ko ibyabaruwe biza kumenyekana ryari? Ngira ngo wenda kuko biri burangire kare, hano biraza kurangira mu masaha cyenda. Nyuma yo gutora harahita hakurikiraho igikorwa cyo kubarura. Barimo bavuga ko wenda kugira ngo mu masaha moya za hano, ubwo mu Rwanda biraba ari nka saa cyenda z'ijoro cyangwa saa kumi gutyo, baraza kuba babimenya. Ariko ngira ngo sinzi niba bafite ububasha bwo kubidutangariza, wenda baraza kubyohereza tuzabimenyere hamwe n'iby'ahandi. Cyane, reka Richard, reka ngushimire cyane. Buriya turakomeza tuvugane nubona n'abatoye bwa mbere. Dukeneye kubavugisha Yes. tukababaza uko biyumva n'amarangamutima yabo kuba bagize uruhare mu matora ya mbere yo kugena uzayobora u Rwanda mu myaka iri imbere. Murakoze cyane namwe Abdallah, turaza gukomeza gukurikirana uko bimeze, turaza kongera kuvugana mbere y'uko basoza.